Betty Joseph alikuwa mtaalamu wa kutafsiri nini ndoto au yapa tipe muri gereza babuze igisoma nuro umutipe agizate aramanutse nubwo yari muri prison ariko ijuru riba rimuhaye akazi reka nkubwire tugera mu isoko tukabona akazi twagera Nyabugogo tukabona akazi twagera Musanze tukabona akazi muri fast fire tukabona akazi ibuganda tukabona akazi isi yose tukabona akazi Wakata tunamubwira secondaire narize nije ubuganga birangira cyane cyanjye ubwato reka gen witse kuri wese ubuganga no no mbeshye wallahi nagarukiye tronkom agana he ahano sejif sejif wagarukiye tronkom naye subu tronkom bibi ubuganga ronko bitema gafuka ntaka gukubitiramo bona ndicebe cyangwa urabona ubwenge ufite Njye nubwo navukiye amezi atandatu ntago abavukiye icyenda hari abo ndusha ubwenge warundangirije mu gafuka nawe wanaga buriya unshyize mu igundurura karagura kubita ntago karaga babarira banze mbwire rero ntabyo nkubwiye Yesu makanika turongeye turakwakiriye ikaze mu kiganiro merci beaucoup makanika reka nkubaze n'uruhe rurimi rundi zikuvuga neza udategwa usibye ikinyarwanda Yeah, en fait, nous mara kukola les cherche neza. Yego. Uzasanga ikinyarwanda cyanjye ari gice cyane. Hampo, français ndatekereza. Mubi cyane. Uzi igifaransa? Oui, oui. Bien sûr, c'est à cause de quoi tu étais absent, monsieur mécanique. Pardon? C'est à cause de quoi tu étais absent. J'ai mal à la tête. Et je transpirais beaucoup. Tu vois, dans la fièvre, il faut te coucher. Je vous demande la permission d'aller à la. You see, the problem is not exactly what you want. You see, I go to London. Hello, I need some water. Yeah. Good morning, darling. You.